Caroline Sport TV rero, turi hano tumaze gukurikirana ibijyanye n'umuco nyarwanda mu itorero Urwibutso. Mu kanya twari tumaze kuganira n'umupapa, hano rero turi kumwe n'inkumi. Batangira utwibwira. Urakoze, nitwa Nshimiyimana Emerance. Ya, nanjye nitwa Clarene, nkaba nkorera Clarene Sport TV. Twaje twitegereza ibijyanye n'itorero Urwibutso mwari muriho mubyina, twabyishimiye. Ese kuba uri mu muco nyarwanda ni ibyo wigiye mu mashuri cyangwa hari inkomoko mu muryango wawe? Urakoze. Kubyina cyangwa kuba nabisanze mu muco, ntabwo nabyize mu ishuri. Yego, n'ishuri ryabimfashemo kuko aho nize naho habaga itorero kandi naribayemo. Gusa ni impano umwana avukana wese cyangwa yiyumvamo, akayikuza, uko agenda akura ikagenda imuteza imbere. Ya, ni byiza cyane. So, umuco nyarwanda rero twabonye mubyina imbyino zitandukanye, ariko mu mbyino abakobwa bakunda kwibonamo, kuki tudakunda kubabona barimo babyina nk'intore, bakibona mu gutaya? Watubwira? Ni umwihariko ku bakobwa, kuko umukobwa arikunda, umukobwa araseka mu ngamba, umukobwa agomba kuba yizihiwe ndetse yumva neza ibyo ari kubyina. Rero intore bisaba ko uba ufite muri wowe kwemarara, cyangwa hari byinshi nyine uba ugomba gutozwa nk'intore kugira ngo useruke gitore. Naho abakobwa twebwe tubyina byacu nka ba mutima w'urugo, ndetse tukagerageza kwerekana imibyimba yacu kugira ngo umuco wacu koko tuwusigasire nk'uko twabisigiwe n'abatubanjirije. Ya, bakunzi ba Caroline Sport TV, rero turi kuganira hano n'umukobwa mwiza mu bijyanye no gutayaya, usibye ko no mu isura nawe ni mwiza. Muri rusange se, iyo mutaramiye abantu kuriya kuri scène, mukabona babahanze amaso ari imbaga ingana kuriya, mwebwe nk'iyo muri kuri scène ni iki bibongera? Icya mbere ni imbaraga mu ngamba. Iyo ubona hari abantu bagukunze cyangwa bari kureba ibyo ukora, icya mbere tuba twumva ko turi kwigisha umuco, icya kabiri tuba twumva ko ibyo twakoze bitijwe umurindi cyangwa bihawe imbaraga n'abatureba, ndetse twumva ko ahazaza hari umuco turi gusigasira kandi uzaba ukomeye cyane cyane tubinyujije mu batureba bakiri bato. Oh, murakoze. Ese hari ababyeyi bamwe na bamwe usanga badashyigikira abana mu bintu, muri talent runaka, wowe n'ababyeyi bawe babifata gute? Baragushyigikira cyangwa cyane ku giti cyawe? Ababyeyi banjye barabyumva ndetse cyane, baranshyigikira. Kera hari n'igihe bajyaga baza kuri scène, usibye ko imirimo usanga ibafasha cyane, ariko baragerageza. Nabwira ababyeyi bagifata abana kukuza impano zabo, mureke abana bato bakuze impano zabo, kuko isi tugezemo itwemerera ko buri muntu wese yatungwa n'impano ye ndetse n'amashuri. Iyo ubihuje byombi bibyara ikintu gikomeye. Aha, okay. So, nk'imbogamizi ziri mu muco nyarwanda muri iyi minsi, hari siporo tumaze kubona nka basketball, igare, umupira w'amaguru umaze gutera imbere. Ese nkawe mu ijwi, nicyo kintu wasaba abafite mu nshingano umuco nyarwanda mu gihugu kugira ngo nabo ubashe kwibona aho izindi discipline zigeze? Murakoze. Umuco ubundi bavuga ko uhinduka uko ibihe bigenda biza, urahinduka. Ariko icyo nasaba nk'abashinzwe, abafite mu nshingano umuco, bigishe ururimi rwacu nka kimwe mu bigize umuco wacu. Ururimi rw'Ikinyarwanda rukuzwe, rwige neza urubyiruko, cyane cyane nitwe dufite intege nkeya mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Turwige neza, turugire urwacu, tureke kuvanga indimi. Ikindi, dukunde gakondo, dukunde ibirimo byose: imivugo, amazina y'inka, amahamba, kubyina gakondo ndetse n'ibindi. Yeah, wow, ni byiza cyane. Bo twahoze tubona intore. Buriya kera ndi umwana muri primaire nakinaga intore, nkakunda ariya mayogi, nkakunda ikondera, naryo naryumvise. Ese twiteze iki mu yindi minsi izaza? Muzaba mwateguye ibindi nanone biryoshye nk'ibyo twabonye? Ya, bimeze bite? Urwibutso rw'abato ntabwo twicaye, tuzakomeza tubibutsa ko turi urwibutso kandi turahari ku bwanyu. Uradukenera wese turahari. Atukontakite, duherereye hano kuri Nyirangarama kwa Sina Gerard. Yego, ibyiza byo birahari byose. Ya, nibyo byose. Bagira slogan ivuga ngo byose ni kuri Nyirangarama, niko twabibonye tuje kubasura. Buriya natwe tugize ibirori dushobora kuzaryiyambaza rikadutaramira. So ikindi nanone twavuga ku muco, umuco ugenda ugira imbogamizi. Ese ikintu mu mashuri, aho wize barabamotivaga muri uwo muco, ugasanga naho impano z'abana naho zirakura, cyangwa se mwarishugurikiraga, ntabwo ubuyobozi bwabaga bw'ikigo bubishyizeho n'imbaraga? Aho njyewe nize, umuco wahabwaga agaciro cyane, cyane ko twari dufite komite ishinzwe umuco ihagarariwe n'abarezi mu kigo. Rero yashyirwagamo imbaraga nyinshi, ugasanga itorero rirafashwa, tugafashwa kugurirwa ibikoresho, imyambaro, amayezi ndetse n'ibindi. Warasize.